abantu benshi bagiye gutega moto babanza kureba mu bamotari bari aho hafi. Hari abapfa gutega moto babonye ntacyo bitayeho, hari ababanza kugenzura isuku y'ubatwaye n'ibindi. Guhanga udushya nk'ibyasize abamotari. Mu minsi ishize ku mbuga nkoranyambaga hagaragaye umugabo utwara moto yambaye imyenda yera gusa n'amabara ya moto avanzemo umweru de, ku buryo aba yateguye nk'uko abo babivuga. Uyu mumotari wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga cyane twita yafashe moto ye ayitakaho ibitambaro by'umweru anayisiga irangi ryera mu kurushaho kuyirimbisha. Kuva ku nkweto ibyo aba yambaye byose ni umweru usibye umwambaro w'akazi utukura kandi nawo uba ufite isuku ihagije. Ababona uyu mumotari bemeza ko n'abandi bamotari bakwiye kumureberaho mu kunoza isuku yabo na moto. Amakuru Mashya TV. Kanda hano subscribe niba utarabikora, uradutera inkunga yo kujya tukugezaho amakuru mashya buri gihe.